uko tugenda twegereza iminsi ya nyuma, iminsi y'imperuka, niko ubuhanuzi buri kugenda busobanuka, ibintu bikagenda bijya mu mucyo kugira ngo tumenye ukuri. Kwa kundi mbona nkubwira ngo ubwoko bw'Uwiteka, yaba Yuda n'ubwoko 10, yaba Yuda aribo birabura bari muri Amerika n'ubwoko 10 bwabure muri Afrika, ukuntu bazaza hamwe bagakora igihugu cy'Uwiteka bakajya kwambaza Imana. Ibi bintu rero biri kugenda bisobanuka uko ukeye umunsi ku munsi. Ejo nimba nandi kwibaza nti Irani ihagamye Amerika na Israeli bari kumwe, bari hamwe. Ijwi ry'Uwiteka nuko rinzamo rirambaza riti, ibaze uko byari kugenda iyo Arabie Saoudite, Saudi Arabia, Qatar na za Dubai, bira bihugu byose iyo biza kuba byaragiye mu gukora intwaro za kirimbuzi, uko byari kuba bimeze. Ibi bintu ushobora kuba utabyumva, ariko reka nze mbigusobanurire uko nabyeretswe, noneho nuko nabitekereje n'igisobanuro nabivanyemo, naho bihura n'ubuhanuzi bw'iminsi ya nyuma, nicyo byari kuba bivuze ku buhanuzi bw'iminsi ya nyuma. Kugira ngo Amerika, Israel, ibihugu by'i Burayi bifatira ibihano bikomeye by'ubukungu Irani, ntago ari ibintu byaje gutya gusa. Rebe iminsi Irani imaze mu bihano, urebe nuko yabashe gukora ziriya misile iyo iza kuba itari mu bihano, igahabwa agahenge n'igihe n'amafaranga n'ubushobozi nk'ubwo bahaye za Arabie Saoudite, za Qatar na za Dubai, Irani yari kuba imeze gute? Yari kubikubya Amerika nk'inshuro zirenga 10. Buriya bukungu bw'Ubushinwa, za Singapore, za Dubai, za Arabie Saoudite, Saudi Arabia, za Qatar, za Dubai, byose buriya bukungu bwose Irani yari kuba iburenze kure, kubera ko Irani irabyerekana ifite ubushobozi kugira ngo umuntu abushyire hasi kariya kageni, wange ukomeze ubandanye ufite ubukungu n'ubushobozi bwo kwirwana nka kuriya. Ntago ari Irani ubwayo yabyishobozi yonyine, ni Imana, harimo ukuboko kw'Imana gukomeye cyane, ariho bigongana n'ubuhanuzi nk'uko ngiye kubikwereka. Mbere yo kubagezaho n'ubutumwa rero, reka nkubwire uti banza ukandeho like kugira ngo ukuri gukwire mu bantu benshi cyane, ko tuzi neza ukuntu YouTube ikora. Niyo mubisangije abantu, mukandika ibitekerezo byanyu, mugakandaho like, mudahise gusa, kugira ngo ubutumwa bukwire mu bantu benshi cyane mutabwira. Kuko nuhita ukigendera gusa kandi bwagufashije, ntacyo bukoze udatumye mugenzi wawe nawe bimugeraho. Kandaho like ubundi dukomeze, ubundi uze wumve ikintu Imana yanyeretse iyo bano Barabu baza kuba bafite intwaro za kirimbuzi, uko byari kuba bimeze, uko isi yari kuba ibayeho bimeze gute. Kandaho like ubundi uze wumve icyo Imana yashyize ku mutima wanyu. Nuko ijwi rirambwira riti, reba ukuntu Abarabu biyemera. Intambara ni Satani n'Uwiteka bari kurwana, kuko buri muntu wese arashaka kwigira ubwoko bw'Uwiteka, kuko bazi neza ko ubwoko bw'Imana nk'uko byanditse mu ijambo ry'Uwiteka bwasenyutse, bwatakaye, nk'uko tubisanga muri Zaburi 83. Zaburi 83 tugira ikirere, reka usugire. Zaburi 83 itubwira iki? Uko bakoze kugira ngo baze basenye ubwoko bw'Uwiteka. Reka zibikwereke. Nuko rero muze turebe bagambirira, turatangira kuri 4, bagambirira imigambi y'uburiganya ngo bagirire nawe ubwoko bw'Iteka, bagire bati, reka dukore inama rwihishwa. Baravuze bati, nimuze tubarimbure batabishyanga rikomeye. Ubwoko bw'Uwiteka twegabira tumaze kugomera Imana, twaratatanye. Noneho bino bihugu byose biza hamwe, bijya umugambi, biravuga biti, nimuze tubarimbure batongera kubishyanga, kugira ngo izina ry'Abisiraheli ritazibukwa ukundi. Niko gahunda yari imeze. Intambara zabayeho zirarwana, bigera ubwoko bw'Imana, kuva i Babuloni, Abaperisi, Abagereki, Abaroma, hazamo n'Abarabu, n'uwo bitavugwa cyane, ari Empire Ottoman yabayeho, bose bashaka kuba ibihangange ku isi. Izi ntambara zishaka kuba ibihangange ku isi. Ariho ndi bugaruke nkubwira Abarabu, aribo za Arabie Saoudite, za Qatar,
za Dubai bira byose bariya Abarabu. Kuki Imana yabimye intwaro za kirimbuzi? Uretse ubyumve, narabyeretswe ibintu ndatangara. Urumva ko ubu ngubu Amerika niyo ifite ziriya mbaraga. Imana irakomeye, Imana uko ikora. Namye nibaza Imana gukomeye, ko ufite imbaraga zikomeye cyane, kuko igomba gufata abantu bose ngo bakubite hasi uhite werekana ubwoko bw'Uwiteka, ubwoko bwawe bwongere buganze, noneho amahoro akwire mu isi yose. No, ntabwo ari nk'uko bikora. Imana igendera ku bihe kugira ngo itange isomo twebwe twagomeye ubwoko bw'Uwiteka tutazongera kurota tugomera Uwiteka, kuko byanditse mu Gutegeka kwa 2:48, Gutegeka kwa 28 na 48. Imana yaravuze ngo nimwemera kuba abantu banjye, nzaba Imana yanyu, nta shyanga rizabashyigura, ariko nimuramuka mwanzi, nzabateza ishyanga rivuye kure rivuga ururimi mutazi, ribica inyota, ribica inzara, ribambika ubusa, kugeza ribambitse iminyururu y'ibyuma ku majosi, ribanogonore, ribanoze bien. Niko byagenze. Niyo mpamvu abirabura turi muri aka kaga. Nimutarubizi urabimenye. Ariho buriya bwoko bwa Yuda bamanuka bamaze gusenyerwa urusengero muri 70 byo twita 7 AD, nyuma y'ivuka rya Kristo. Kristo yaravuze ngo nimubona babatatsi bavuye ruguru, muzamanuke muze mu misozi, noneho muhage. Niko byaje kugenda ubwoko bw'Uwiteka buravanwa bujyanwa he? Muri Amerika. Uyu munsi akarere bari abirabura bari muri Amerika. Iminsi yari irahita, hazamo abaroma, hazamo ubutegetsi burahita. Noneho turebe uyu munsi hagaruka kuri aha hantu ijuru ry'Uwiteka ryambwiye riti ngo ibaze Abarabu iyo baza kuba baragize ubushobozi bwo gukora bomba atomique, iyo baza kuba baragize ubushobozi bwo gukora ibikoresho by'intwaro z'ubumara, intwaro zikomeye, umugambi wa nyuma w'Uwiteka ntibari gushoboka. Akaba ariyo mpamvu Imana yategetse igashyiramo cya Amerika mo hagati, kigira ubutware bukomeye cyane, kizahaza ibihugu. Noneho Amerika ifata umugambi w'uko za Arabie Saoudite, za Qatar, za Dubai, ibihugu by'Abarabu bitagomba gukora intwaro kirimbuzi, ahubwo mwebwe ntimukore intwaro kirimbuzi, tuzabarindira umutekano. Kubera ko Imana yahaye Amerika imbaraga zikomeye zituma bariya Abarabu badakora intwaro kirimbuzi. Ibaza nawe iyo baza kuba barakoze intwaro kirimbuzi bazibitseho. Arabie Saoudite nuko Abarabu bameze, banga birabura cyane, urunuka, bashaka kugira ubutware. Ni ukuvuga ngo Abarabu iyo bagira nuke, iyo bagira bomba atomique, bombe nucléaire, isi yakwa yararangiye kera. Abarabu bari abanyeho, atavuga ngo ni za Pakistan zira ngo zabibonye mu buryo ntazi, ngo za Ubuhinde. Iyo bari Abarabu nkuko babivuga, ba Saddam Hussein iyo bagira bomba atomique, ba Gaddafi iyo bazigira, za Arabie Saoudite iyo zigira, byari kubugesera bukomeye cyane. Ariho nanone ngaruka navuga ati Imana irakomeye cyane. Urabona ukuntu Imana yatumye Amerika ibaho kugira ngo Amerika izabe intambamye y'Abarabu batazatunga bomba atomique, kuko iyo bazitunga bari kuba bararangije umukino burundu n'ubwoko bw'Uwiteka. Ntabwo twari kuba tukibuvuga uyu munsi ko bugiye kongera ngo bubyuke. Akaba ariyo mpamvu bariya Abarabu ibyo maze gusomera muri Zaburi 43, Imana igiye gukoresha Iran n'intambara na Israel na Amerika, noneho bakore ku buryo basenya bariya Abarabu bose baramaze kwishyira mu myanya bavuga ngo turabakire. Reba ubukire bari bamaze kugeraho ukuntu bwihuta. Ibyo bakoze mu modoka, ibyo bakora mu bacuruzi, ibyo bakora byose, ibintu byose bakora za petroli n'ubukungu bafite hariya hantu, basahuye ubwoko bw'Uwiteka. Ibaze iyo babikoresha bya bintu byose mvuga bakazishyira mu gukora intwaro kirimbuzi. Ibintu turimo bya Iran na Israel uyu munsi byari kuba bikivugwa, byari kuba ari amateka. Abarabu bari kuba bafite isi yose mu biganza. Ariho bagiye bibiriya mico yo kutarya ingurube, nkuko ya video nakoze yo kutarya ingurube. Urebe niba unarya ingurube uyu munsi weho, chunga sana, kubera ko
ingurube igiye kujyana abantu benshi mu irimbukiro kubera kutamenya. My people are destroyed because of lack of knowledge. Abantu banjye barimbutse kubera kutamenya. Nuraba iyo video yo kurya ingurube ugakomeza kurya ingurube, sinzi kuzongera gukomeza kurya ingurube. Iyo video nuramuko uyirebye ako karagaciyemo. Ariko aho ngo nagira ngo nkwereke bariya barabu iyo baza gukoza intoki ku kintu bita bomba atomic nuke, ibi mikino turimo kuba yararangiye kera, ariko Imana ngo ikomeye byose yarabipanze. Uri umunyantege nke we muntu wanjye abirabura, ariko nzakoresha ubufindo kugira ngo basenyane. Amerika, Israel, za Iran zisenyane, ariko byose bigamije kugira ngo bwa bwoko bw'Uwiteka Imana izongere ububyutse mu minsi ya nyuma, kugira ngo noneho abantu bose batangare babonye ubwoko bw'Uwiteka ukomeye uko badusura bavuga ngo mwebwe muri abantu nta kintu mumaze. Yuda bari abirabura bari muri Amerika n'ubwoko 10 bw'Uwiteka bwari muri Afurika bazaza hamwe, abantu bamaze gusenyagurana. Ariko noneho nyuma bamenye ko ari twe bwoko bw'Uwiteka bashaka kudusenya, niho noneho uko kwiteka kuzagaragara, abantu batangara. Batwabanye rero ubutumwa webwihererana, kandaho like kugira ngo YouTube yukwiza henshi, wandike muri bumvise ubuhanuzi. Ndabyumvise, ndahukiwe, ndabimenye, muze mwige mureke ibyo mwumva. Uko niko kuri naberetse ibya Ukraine imyaka 10 mbere yuko biraba. Iran nakuye kizabahagama mbere y'imyaka 35 birabaye. Nkubwira ko iyi ntambara ikigamijwe no kugira ngo ubwo Uwiteka bugaragare. Yuda aribo birabura bari muri Amerika n'ubwo 10 bwaburi muri Afrika. Andika muti ntangiye gusobanukirwa simbihererana. Kandi aho like kugira ngo ubutumwa bugere ku bantu benshi cyane, maze ukuri kuhore imbohe. Rero mukomeje kwiyandikira, nkambashimiye byimazeyo, nawe mutarandikisha mwiyandikishe kugira ngo muze no twige ukuri kubaturi imbohe, kuko ibyo turi kwinjiramo n'ubuhanuzi tutari tuzi ko buzasoza tubureba imbere y'amaso yacu. Mwebwe twabanye rero, nkambashimiye, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, todaraba, to